Ndabasuje mwese mwahisemo gukurikira BTN kuri mugoroba uyu ni umwanya w'amakuru hagiye kugaruka ku ngingo z'ingenzi zikurikira. Bamwe mu baturage batuye mudugudu w'amahoro ni mu murenge wa Gatenga mu karere ka Kicukiro baratabaza nyuma yaho umwe mu baturanyi babo abafungiye umuhanda banyuragamo akanaca amatiyo habagezaho amazi. Naho Mukabutera Dansiana utuye mu murenge wa Gatsata ni mu karere ka Gasabo aratabaza nyuma yaho hasanze inka yari yarahawe muri gahunda ya Girinka yishwe bakayicana n'imbwa yayiraririraga. Hanze rwa turaza kwabwira ko muri Arabia Saudite urukiko rwakatiye igihano cy'urupfu umugore wishe umukozi wo mu rugo ukomoka muri Bangladesh. Reka mbaye ikaze mu makuru ku buryo burambuye n'amakuru mujye kugezweho nanjye Liliane Iradukunda nk'abandi kumwe na mugenzi wanjye Musabyimana Joseph ugiye kumfasha kugira ngo aya makuru abashe kugera ku bafite ubumuga bwo kutumva. Reka mbaye ikaze. Mu gihe hagiye gushiraho ukwezi amashuri afunze hano mu mujyi wa Kigali, bamwe mu banyeshuri baganira na BTN baravuga ko kuri ubu ngo babangamiwe no kuba batari kujya ku ishuri, aho bateye impungenge n'uko ngo nibafungura bazaba barasubiye inyuma. Ni mu gihe ababyeyi bavuga ko ngo abana babo bamaze gusubira inyuma bitewe n'uko ngo hashize ukwezi batiga, kandi mu bindi bice bijyanye no mu ntara bo barakomeje kwiga. Tariki 17 Mutarama 2021 Minisiteri y'Uburezi yasohoye itangazo rivuga ko mu rwego rwo gukomeza gukumira icyorezo cya coronavirus cyane cyane mu mujyi wa Kigali, ku bufatanye na Minisiteri y'Ubuzima bahagaritse amashuri yose y'incuke, abanza n'ayisumbuye, yaba ya leta n'ayigenga mu mujyi wa Kigali. Gusa rikavuga ko abanyeshuri biga bacumbikirwa mu mujyi wa Kigali bo bazaguma mu bigo byabo bagakomeza guhabwa serivisi z'ingenzi. Bamwe mu banyeshuri BTN TV twasuye mu bigo by'amashuri bigamo batangaje ko uku kwezi kugiye gushira kose nta mwarimu bahagaze imbere, ibyo bavuga yuko babona bizabagiraho ingaruka, aho bafite impungenge z'ikizamini cya leta bazakora mu gihe abo mu ntara bo bakomeje kwiga. Ntabwo ibintu byabura ingaruka ku munyeshuri, kuko urumva hari abanyeshuri bafata ibintu bitewe na komande y'umwarimu, cyane cyane nuko umunyeshuri atasobanura nkuko umwarimu asobanura. So ugasanga hari aho hatari mbese umunyeshuri arimo kunyurwa mu isomo runaka, ugasanga umunyeshuri ntabwo arimo kunyurwa nk'uko umwarimu yakamuhagije. So urumva ni ibintu bituma umunyeshuri hari ahantu agenda atakara, cyane cyane ku banyeshuri badafata vuba ibintu. Challenge duhura nayo ni uko kwigisha arabyumva kwigisha buri munsi, hari igihe musanga namwe ubwanyu mutabyumva mukenya ko umwarimu aba ahari ariko ntawe uhari, ubwo nyine bizasaba ko mubyiga cyangwa mukabibika mukazabisobanurira igihe kizaza. Ingaruka dufite nini ni uko ahanini ni uko turi kwiga, ni uko abandi bari mu ntara bari kwiga, kandi twese tuzakora icya leta kimwe. Ukibaza se twigiye tuzakavuranya ngo tubafate tugeze aho bageze ni ryari? Niba tuzakora icya leta kimwe twe ntituzahura n'ikibazo cy'uko igihe tuzafungurirwa tuziga twirukanka ari bya bindi bitera pressure abana. Hazabamo icyo bita icyo mbona ni imbalance. Aho usanga abanyeshuri bamwe nko mu ntara bakomeje syllabus ku buryo hashobora kuza ingaruka zo gusanga abamwe barashoje syllabus abandi batarayisoza. Mu gihe iri tangazo ryavugaga yuko amashuri azakomeza gukangurira abanyeshuri kwiga hakoreshejwe uburyo bw'ikoranabuhanga, ndetse na Minisiteri y'Uburezi binyujije mu kigo gishinzwe guteza imbere uburezi REB yagerageje gushyiraho gahunda yo kwigira kuri radio, gusa bamwe mu banyeshuri baganiriye na BTN TV batangaje ko iyi gahunda idatanga umusaruro ikwiriye kuba yitezweho. Bamwe mu babyeyi baganiriye na BTN TV nyuma y'uku kwezi batangaje ko batewe impungenge n'imyitwarire imwe ya bamwe mu bana yatangiye guhinduka, aho bafite impungenge z'uko ngo bamwe bazasubira ku ishuri baramaze kwibagirwa ibyo bigaga, ibizatuma kugira ngo bongere basubire ku rwego bari buriho bishobora kuzasaba imbaraga nyinshi. Ibyo bavuga ko byagize ingaruka zikomeye ku banyeshuri, harimo na bamwe kuri ubu batangiye guhindura imico n'imyifatire, harimo n'abafashe imyanzuro yo kureka ishuri. Ingaruka zo ni nyinshi, biraza bigakora ku myitwarire y'abana. Urumva ingaruka ni nyinshi, n'izo nyine z'uko abana bagira imyitwarire mibi kuko babuze icyo bakora, n'iz'uko bibagirwa ibyo bize, ubundi akibagirwa ibyo yize, n'umuco uratakara kuko ku ishuri bigirayo ibintu byinshi. Umwana iyo ari ku ishuri abasha guhura na mwarimu, hari byinshi amwigisha, ndetse akabasha kuhigiramo no kubana n'abandi, nubwo mu rugo bamuha uburere bakamuha n'izo nyigisho zimwe na zimwe, ariko mu rugo iyo ahari ntabasha kubana n'abandi bana buri munsi n'ababyeyi buri munsi ku munsi, ku mubyeyi bagiye gushakisha. Bityo rero bigatuma
umwana ashobora kugiramo uburere bwe bwo kwandura imico myinshi yazerereye cyangwa se akirwa mu mafilime akakuramo indi mico mibi nabyo numva ko hari ingaruka biri gutera kubana habana batishuri akagenda yajya yabona nka karima koranuka mama amafaranga ishuri ryatangira akabona si ngombwa gusubira mu ishuri ku mpungenge z'aba banyeshuri zo kuba bazakora ikizamini kimwe n'abakiri mu ntara bo bakomeje amasomo yabo minisitiri w'uburezi yari yatangaje yuko hazarebwa uburyo hakorwa indi ngengabihe nshya y'umujyi wa Kigali mu rwego rwo kugira ngo hatekerezwe uburyo aba banyeshuri bahagaritse amasomo yabo bafashwa ibarushimwe biho iki Kevin Christian BTN TV i Kigali arakoze barusha impuhwe bihoye ikike Fe Christian umuturage witwa Tuyishime Emmanuel utuye mu murenge wa Gahanga ni mu karere ka Kicukiro aratabaza nyuma yaho yambuwe indangamuntu ye n'umuyobozi ukuriye daso mu murenge wa Gahanga kuri ubu ngo ikaba yarabuze burundu ngo akaba yaramuzizaga ko atubahirije amabwiriza yo kwirinda icyorezo cya COVID-19 uyu muturage hasaba inzego zitandukanye kumurenganura akabasha gusubizwa ibyangombwa bye mu gihe ubuyobozi bwa ko ngo uyu muturage butamuzi bityo ngo abagannye bamufasha akabasha gusubizwa ibyangombwa bye Celeste awisha amaboko Numugabo witwa Tuyishime Emmanuel utuye mu mudugudu wa Kabeza ni mu kagari ka Kagasa ahandi mu murenge wa Ganga mu karere ka Kicukiro mu mujyi wa Kigali avuga ko afite ibibazo bikomeye cyane aho ngo yaje kwica cyangwa se kunyuranya n'amabwiriza yo kurinda icyorezo cya COVID-19 maze ngo kubera gukunda Imana ajya gusenga mu buryo butemewe aha ngo kimwe n'abandi baje kubavumbura ariko ngo arahe wenyine yiherereye Ibi ngo byaje gutuma inzego zitandukanye z'umutekano n'iz'ubuyobozi bw'ibanze zibata muri yombi ubwo zari zabagose maze ngo aza gufatanwa kimwe n'abandi icyo gihe ngo barafashwe bajyanwa ku murenge ubuyobozi bw'umurenge harimo abayobozi batandukanye mu z'ibanze na daso nuko ngo ubwo babatambikanaga ukuriye daso mu murenge wa Gahanga ngo mwaka ibyangombwa harimo indangamuntu kuva icyo gihe ngo batabwa muri yombi icyo amabwiriza akora baracyubahirije Maze ngo ibihano nabyo barabihabwa ariko ngo kugeza uyu munsi wa none ntarabona indangamuntu ye bimwe mu bigaragazwa nuko ngo ishobora kuba yaratawe n'aba bayobozi tugandira nawe agaruka ku bibazo byose muri ubu buryo nagize ikibazo mu kwezi kwa 11 kurangira ubwo twari turimo dusenga nubwo bitari byemewe umudaso yaraje ansanga n'undi gusenga njyenyine arangije ndisobanura nisobanuye ayanga ibisobanuro ndangije hari harimo imikeka mu bantu nari ndimo ndasengera iyi mice ishaje arambwira ngo nyikorere ndamubwirane njyewe ndasohora ibyo nazanye gusa si imbyemera arangije anyaka irangamuntu yanjye ndayimwereka ahita yinshi kuza arayijyana none nagira ngo irangamuntu yanjye iboneke kuko kugenda meze nk'inzererezi ntago mbishaka maze amezi atatu nafite irangamuntu yanjye ifitwe n'umudaso witwa Claude n'umukuru w'abadaso mu murenge wa Gahanga ubwo rero nabonye ari nko kungambanira muri makeye impamvu nuko namubajije ngo mirangamuntu yanjye akavuga ngo ntayo nguhaye uzaze kuyakira kuri burigade Nyuma y'ibibazo byose twifuje kumenya icyo ubuyobozi bw'umurenge wa Gahanga bavuga kuri iki kibazo niba koko umuntu muzima w'umugabo ufite ibyangombwa bye bifatirwa bene aka kageni ku buryo indangamuntu ye ihera mahera herezo ku buryo nawe avuga ko atazwi cyangwa se uburyo atazi uko byakozwe kugira ngo amare imezi yose atatu ngo afatwa nk'inzererezi umunyamabanga nshingwa gukorwa murenge wa Gahanga bwana Rutubuka Emmanuel yadusubije atya na gerageje gukurikirana mu midugudu yose ntabwo ahubwo amakuru wampawe ko ngo hari ngo amakuru arazo yakuwa umuntu amaze imyaka itatu avuziranya muntu ukorakorewe twabuze amakuru nyayo izi numvaga najya inama ko niyobye nk'abavuga n'uwo muturage mwamutwoherereza akatubwira ikibazo afite tugashakisha uko twakibonera igisubizo ntabwo bishoboka koordinator w'adaso ntafunga ntanagira akasho rwose ni ukuvuga ngo kandi aramutse ari umunyabyaha ntekereza ko kutagera ku murenge atabihanirwa kuko ku murenge si naho bafungira hafunga polisi polisi y'u Rwanda igira amategeko
ntabwo igipfa gufata umuntu ngo ifungwe rero naje inama ko we yazaza akareba ubuyobozi hanyuma tukamenya ikibazo afite kuko nta n'uwemerewe gufata irangamuntu y'umuntu ngo ayimarane igihe kandi igomba kuba ariyo akoresha mu bikorwa byose kandi ndatekereza yuko nahagera azahabwa serivisi ku buryo akemurirwa ikibazo nk'uko kiri kuko amakosa ntabwo atera andi makosa ni ikibazo uyu muturage avuga ko cyakagombye gukemurwa ndetse agasaba ko ngo byanze bikunze mu maguru mashya agomba guhabwa indangamuntu ye n'ubu buyobozi ariko nanone ubuyobozi nabwo bukavuga ko agomba kubugana bakareba igikorwa gusa abandi iyo muganiriye bavuga ko bibabaje kubona umuntu amara amezi n'indangamuntu afite kandi indangamuntu ubundi ari kimwe mu biranga umuntu bitagomba gusigwa cyangwa se ngo bisigaranwe n'inzego runaka mu gihe waba udafunze igahanga ni mu karere ka Kicukiro mu mujyi wa Kigali nari serese na yurusha amaboko BTN TV. Gukomeza guteza imbere ibikorerwa iwacu mu Rwanda tunashyira mu bikorwa ibyifuzo by'abakiriya bacu uruganda rwenga inzoga z'ubwoko bwa Gin rwa Inguvu Gin Limited ubu twamaze kubashyirira ku isoko ubundi bwoko bubiri bwa likeri zacu harimo nka New House Hometown zije zunganiriza zisanzwe ku isoko arizo nka Nguvu Gin, Castro Gin, Medali, Rabiant Gin, Ridi Warage, GNC, Crab Whisky ndetse na King Vodka. Nabyo mwifuza gucuruza likeri za Nguvu Gin Limited mwaduhamagara kuri telefone ngendanwa 07 85 30 81 52 cyangwa 07 78 30 59 52 byoherwe n'ibinyobwa bya Inguvu Gin Limited igisubizo cy'inzozi zawe. Kudafata no kutayobora amazi y'imvura ni imwe mu myitwarire ituma tugira ibibazo by'ibiza bikadusenyera inzu bikangiza n'indi mitungo. Ni muri urwo rwego Minema ishishikariza abantu bose gufata amazi y'imvura ukoresheje ibigega n'ibindi bikoresho, gushyira imireko ku nzu mu rwego rwo kuyobora amazi ava ku mabati, guca no gusibura imiferege iyobora amazi ndetse no guhoma neza inzu kugira ngo amazi adacengera mu nkuta. Alarms Show ngaha aho abasirimu bashopinga ibikoresho byo mu ngo maze ukicara wizeye ko utunze karite yayindi guhesha agaciro mu bandi kandi ku giciro kitagusaba ubushobozi buhambaye. Muri Alarms Shop niho usanga za ntebe zo mu ruganiriro, izi zikoze mu ruhu runoze original, intebe wicara mu kavimvira ndetse ikakuvura n'amavunane. Tambuka wakure table manje, utubati, ameza byose biteye amabengeza, urahasanga n'ibitanda na matora zabyo, garderobe, imashini zimesa, za kwiziniyeri n'ibindi twikurira ku ruganda muri Turukiya. Ese nawe ngo ino dusuri icyonzi cy'amasa aragutegeka kugira icyo utahanze? Ntiwikange ngo nta mikoro kuko tukorohereza kwishyura, ntituzuyaza gutanga garanti, twe twizeye ubuziranenge bw'ibicuruzwa byacu. Uguze kandi turamutwaza, yewe tukamufasha no kwinstala ibyo bikoresho. Alarms Shop ni ku Muhima Yamaha werekeza Nyabugogo ku ruhande rwa House Bank Populaire. Genuine Reflexology Center. Uwamenye iki kigo nzahura buzima ntazahazwa n'indwara z'imitsi cyangwa iz'ingingo, kuko aba bahanga bazihangamura bifashishije reflexology, bwa buryo bwihariye bukangura imyakura. Yaba ari n'umwana wavukanye ubumuga baramufasha mu gihe gituma umubiri ugasubira mu buryo. Ubu buhanga Genuine Reflexology Center yifuje ko tubusangira ngo twikorere reflexology ubwacu cyangwa tuyikorere abandi. Ubu dufite Reflexotherapy TV kuri YouTube, twigiraho amasomo ya reflexology ku buntu. Naho ubumenyingiro bushingiye ku bushakashatsi bwakozwe n'aba bahanga tukabuvoma ku rubuga wa3@nextreflex.com ku mafaranga 10,000 gusa. Inzira unyuramo wishyura nayo urayisanga kuri uru rubuga. Sobanuza kuri 07 788 4964 64 bitihise ugere kuri Genuine Reflexology Center ku Kimironko aharebana na REG ishami rya Remera. Waruzi kwa tumiza smartphone ya gahebuzo mwi Tecno Yes Phone tukai kujeza hiwawe. Hamagara
0788 23 15 utumizi yawe tuyikugeze mu kanya nkako guhumbya ndavuga come on 16s na come on 16 premier ikesha amafoto kubwa megapixel 64 ifata amavideo mu buryo bugezweho bwa slow motion ikagira ububiko bw'amajiga 128 yose ram y'amajiga 8 na android ya 10 tunagufite izindi nka come on 15 na come on 15 premier sparks 5 na sparks 5 pro pouvoir 4 ibiko mu rimisi na yose n'izindi nyinshi tugushyirira ama TV na application zose hifashishijwe imashini yabukerewe tukanaguha garanti y'amezi 13 uguze wese tumuha internet y'ubuntu n'izindi mpano zitandukanye wanadusanga mu mujyi rwagati hafi ya City Plaza ahamanitse igitelefone cya rutura cyanditseho yes phone na Nyabugogo mu mashyirahamwe hafi ya MTN Center na Airtel Center igisubizo cy'uruhu rwiza igisubizo cy'umubiri ukeye cyangwa uruhu rwari rwarakunaniye n'uburanga product uruganda rwatunganyiriza amavuta yo kwisiga n'amasabune y'ubwoko bunyuranye ruhereye ku bimera by'iwacu mu Rwanda mutugane tubaho uburanga Herbal Jelly amavuta meza afasha umubiri wawe gukorana umwimerere wawe uburanga Castor Oil nayo ni amavuta meza cyane akorwa mu mbuto z'ikibonobono arica akanarinda imvuvu umusatsi ukarambuka kandi akawurinda gupfuka byatera uruhara rw'imburagihe ndetse akanarinda iminkanyari ku mubiri vaseline n'isabune y'amazi nabyo birahari dore glycerine nyayo wafunguza amavuta n'irimo igikakarubamba igafasha uruhu rwawe guhora rusa neza washaka ukanayisiga yonyine kuko yoroshya mu biganza n'umubiri muri rusange tubafitiye kandi n'amasabune yo gukaraba uburanga Herbal Soap nayo yiganjemo igikakarubamba gifasha uruhu kubona vitamin A B C Calcium na potassium bifasha uruhu guhora rutohagiye. Uburanga product bafite hand sanitizer, umuti wagenewe kwica udukoko. Amavuta n'amasabune by'uburanga murabisanga mu maduka yose hirya no hino mu gihugu no ku cyicaro cy'uburanga product i Musanze mu murenge wa Nkozi. Muduhamagare tujye inama. Uburanga bwawe niko gaciro kawe. Uburanga mama. Amakuru ya BTN TV niyagezweho mu rurimi rw'amarenga ku bufatanye n'umuryango Songi Hand Rwanda. Songi Hand Rwanda for the inclusive family development. Mukomeje gukurikira amakuru hano kuri BTN mu yandi makuru twabateguriye umuturage witwa Mukabutera Dancia naho utuye mu mudugudu wa Bwiza ni mu kagari ka Nyamugari mu murenge wa Gatsata mu karere ka Gasabo we n'umuryango we barasaba ko barenganurwa nyuma yaho bavuga ko bakomeje kugirirwa ubugizi bwa nabi n'abantu batazi aho mu mitongo cyo kuri uyu wa kabiri uyu muryango ngo wasanze inka uyu mubyeyi witwa Mukabutera Dancia yahawe muri gahunda ya gira inka yishwe n'abantu batazwi nkuri rambuye na Ndahiro Valence Papi inka yo mu batwa yapfuye reka tujye kurya inka yo mu batwa icyo nacyo icyo sitateza cyo gukomeza kuntoteza ubwo rero nuko nguko bimeze rwose agahinda nikose kuri Mukabutera Dancia yanaho utuye mu mudugudu wa Bwiza mu kagari ka Nyamugari wo mu murenge wa Gatsata ngo nyuma y'uko abagome baje bakagaburira icyo yita uburozi inka ye yari yarahawe muri gahunda ya gira inka ku mugoroba wo kuri uyu wa mbere bishyira kuri uyu wa kabiri ngo inka ikikubita hasi amarabira igahwera ubwo ngakimara kubona iyi nka imerewe nabi yashatse veterineri w'umurenge wa Gatsata araza atanga itegeko ry'uko ino nka igomba kubagwa mu nda yayo hasangwamo imifuka amashashi ndetse n'ibyenda bishaje ari nacyo uyu mukecuru ahera avuga ko ubugome akomeje gukorerwa butaje ubu ngo dore ko bamwe mu baturage bakomeza kumutoteza bavuga ko ngo ari umutwakazi izo nka zari zimfitiye akamaro kanini kandi noneho rero izo nka inka yanjye urabona yuko ejo yari twagiye ko tubona yiriteruye kubise hasi itakipfa ngiye guhamagara ku murenge baraza inka bamaze kuyibaga basangamo ibintu by'imifuka bagiye bayipakira barayitega inkera rya imaze kurya irapfa kubera kuko rero ntuye ahantu akunda kugumba n'ukundo bantu nanguriya n'umutwa akadashigajwe inyuma mu mateka aradukiranye urabivuga rwose hari n'uwavuze ngo reka tujye kurya inka yo mu batwa yapfuye urumva ibyo birere nabyo mukwiye kumfasha kuko hari ahantu ndi bamereye nabi nimusayidire mu mfasha rwose nk'abantu icyo nacyo icyo sitateza cyo gukomeza kuntoteza ubwo rero nuko nguko bimeze rwose yahawe n'inka yagira inka inka yagira inka niyo bari bayimpaye nundi rero ni kuriya byagenze
ngo nyine iryo perereza rikorwe kuheranya n'ubwo bugome nyine nakore n'ese rwo ugasanga birabina atari ubugome ikintu cyari kigutunze bakagiye gukura mu maboko kandi cyari kigutunze abantu barabivuga kandi bakabivuga bucece akaba hanabo numva nanjye nkicecekira nkanga kugira ngo nirwe nkomeze bimeze kwiteranya ariko barabivuga umuhungu uyu mukecuru nawe avuga ko ngo iyi nka yababaje cyane bagasaba ko ngo hakagombye gukorwa iperereza ryimbitse akanashimangira ko iyi nka bari barahawe muri gahunda ya Girinka yari imaze guhindura imibereho yabo mu buryo bugaragarira buri wese twahuye n'ikibazo cy'inka ni inka ya Girinka urumva inka ya Girinka ni inka perezida yahagiye aha abantu batishobora kugira ngo nibura zigire ikintu zabamarira urumva rero muri ubwo buryo nkuko nawe uri kubibona hari ibintu bayihaye ngibi biri hano imbere yacu nkuko bireba ejo rero nubwo bari bayikuye mu kiraro kugira ngo bakore isuku mukecuru niwe wayikuyemo igihe ziteye intabi izamutse gutya nyiharuguriye ikiraro inka bayikubise hasi ibirapfuye maze gupfa nibwo umukecuru yagiye yitabaza ubuyobozi aho gati nawe n'ibibazo gera no ku murenge umurenge umwohereza veterineri araza arapima mu gupima rero bagati ntabwo twapima inka nibanze mu ibage turebe niba ari kuko inyuma ntabwo byagaragara ko nta n'ikibazo yari ifite yari nk'ikomeye ari nke nta kibazo ifite ubwo veterineri yababwiye ati mu ibage turebe bayibaze bayisangamo ibyo bintu ubwo rero ibyo bintu nk'uko bizwi ku nka ntabwo inkirya ibintu nk'ibyo by'imifuka ibiki nk'uko nababibonye ni ibintu byinshi cyane byagiye bazinga harimo amashashi nk'uko urumva ukuntu Damian yavuze kuko ni umuntu aba mu nka cyane arabize iyo basize ibyo bintu amavuta n'umunyu nkirakirya kikaba kikagenda kigiraho ingaruka birababaje umuntu wabuze inka igapfa byari nadimba bakaza bakica n'imbwa nyuma agarutse ntabwo nawe uri umuntu yakurebera izuba nk'uko ubibona inka imaze kutugeza kuri byinshi niba wari ufite baguhaye inka imwe ikabyara tukaba tumaze kugera ku nkenye urumva byonyine ibyo ni iterambere usibye n'ibyo ngibyo urabona nk'uko ubibona hano turi ntabwo ari uko hari hameze ni ibintu twavuga ko ari ibintu byinshi byagiye tugezaho mu kubaka ndetse twanifuzaga no kuvugura nk'uko bireba n'ibiraro byayo byari bishaje twifuzaga kuvugura tukaba twaba ahantu heza nk'uko abantu bahaye inka zagiye zigenda zibafasha ubwo rumva iyo nka yari imaze kutugeza kuri byinshi bamwe mu baturanyi b'uyu muryango nabo bashimangira ko ibyakorewe uyu muryango ari akandare bagasaba ko inzego z'ubuyobozi zakagombye kuza gukurikirana iby'iki kibazo ngo usibye no kuba ino nka yapfuye ngo abagizi ba nabi bahise baza muri iri joro imbwa yamoka ibumvishe nayo bakayikubita inkamba z'amabuye bakayitsindaho inka yaguye biriya bintu ariko umuntu w'umugome abisiga umunyu agashyiraho amamesa inka ikagenda ibimira buhoro ikarinda ibimira byose ibwo rero byagera mu nda bikajya bibyimba iyo bibyimbye bikajya bibyimba bihita biyica si ku ntimbwa yazamutse mu masaha saba irimo kumoka igiye kureba abantu bari kuri izo nka zindi zisigaye imbwa bahita bayitera ibuye ihita ipfa ni ugukora iperereza bakamenya abantu batugendaho kabisa ubwo twakoraga iyi nkuru twagerageje kuvugana n'ubuyobozi bw'umurenge wa Gatsata inshuro zose twahamagaye umunyamabanga nshingwabikorwa telefone ye ntiyabashije kutwitaba tunamuhaye ubutumwa bugufi ntiyabusubiza ubwo ubuyobozi bw'uyu murenge buragira icyo budutangariza ku bijyanye n'icyo bagiye gufasha uyu muryango dore ko basaba ko n'izindi nka iyi nka isize zakabaye zisuzumwa hakamenyekana nimba zo zitarahumanyijwe tukaba tuzayibagezaho mu makuru yacu ataha BTN TV mu murenge wa Gatsata mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali Ndindahiro Valens Papi. Arakoze Ndahiro Valens Papi amakuru yacu reka tuyakomereze ku itangazo rya Minisiteri y'Ubuzima risohotse ku mugoroba kuri uyu wa kabiri ku itariki 16 z'ukwezi kwa kabiri uyu mwaka 2021 rivuga ko uyu munsi mu Rwanda abonetse abarwayi bashya b'icyorezo cya COVID-19 bagera kuri 110 aba 110 barimo abagera kuri 31 mu mujyi wa Kigali 19 mu karere ka Nyamagabe 8 mu karere ka Karongi 7 mu karere ka Kayonza 7 mu karere ka Nyaruguru 6 mu karere ka Ngororero 5 bo mu karere ka Rubavu 4 bo mu karere ka Huye 4 bo mu karere ka Ngoma 3 bo mu karere ka Kamonyi 3 bo mu karere ka Rusizi 2 bo mu karere ka Gisagara 2 bo mu karere ka Bugesera 2 bo mu karere ka Gicumbi 2 bo mu karere ka Muhanga 2 bo mu karere ka Nyagatare
babiri bo mu karere ka Ruhango umuntu umwe wo mu karere ka Gakenke uyu munsi uture twabonetsemo umurwayi w'icyorezo cya COVID-19 harimo ha karere ka Burera harimo ha karere ka Musanze harimo Rurindo harimo Nyanza Gatsibo Kirehe Rwamagana Nyabihu Nyamasheke ndetse na Rutsiro uyu munsi kandi mu Rwanda abantu bagera kuri 350 bakize icyorezo cya COVID-19 kuri uyu munsi hapfuye umuntu umwe wazize icyorezo cya COVID-19 tukaba twihanganishije umuryango w'umugabo w'imyaka 71 y'amavuko witabye Imana hano mu mujyi wa Kigali azize icyorezo cya COVID-19 Imana imwakire mu bayo muri rusange mu Rwanda abantu bamaze kwandura icyorezo cya COVID-19 bamaze kugera ku 12,594 muri abangaba abageze ku 15,475 bamaze gukiraho icyorezo cya COVID-19 ni ukuvuga 2.3% by'abarwaye COVID-19 hano mu Rwanda bamaze kugikira abakirwaye mu Rwanda ni 1,879 muri rusange abarembye kubera icyorezo cya COVID-19 ni 12 abamaze kwicwa na COVID-19 mu Rwanda kuri ubu baragera kuri 240 n'ubu bamaze kwicwa n'icyorezo cya COVID-19 hano mu Rwanda uyu munsi abaha 110 babonetse mu bipimo byafashwe kuri uyu munsi bigera ku 4,814 muri rusange mu Rwanda ibipimo bya COVID-19 bimaze gufatwa bimaze kugera ku 955 na 383 mu yandi makuru twahabateguriye mu mudugudu w'amahoro ni mu mudugudu w'amahoro mu murenge wa Gatenga mu karere ka Kicukiro hamwe mu baturage batuye muri aka gace baravuga ko babangamiwe n'umwe mu baturanyi babo wabafungiye umuhanda banyuragamo kuri ubu ngo akaba amaze no guca amatiyo yabagezagaho amazi Remi Ngabonziza Bamwe mu baturage batuye mu karere ka Kicukiro umurenge wa Gatenga umudugudu w'amahoro baratabaza nyuma y'uko umuturanyi wabo bafungiye umuhanda ndetse akabacira n'imiyoboro y'amazi yajyanaga amazi mu ngo zabo yitwaje igitugu nk'uko aba baturage babivuga reka igikorwa cy'inyuma ya korotire ye agakomeza imyubakire ye hanyuma aha abashinzwe inzego z'ubutaka akari baza kumuhubwa uburenganzira nyine rero kubera ko ntabwo navuga hari byo yatanze simbizi kubera ko atwaje igitugu yaje aracukura bibona batadukurikiza badakurikiza inshingano bafite ngo bakemure ibibazo babikemurira abaturage bashinzwe nahatuye kuva kera rwose kuva muri 98 nta muntu wari bwaze ngo atushyireho ibintu by'igitugu uko twari mu mudugudu twumvikanaga yewe n'abagiye bahimuka twarumvikanaga rwose none turasaba ko leta yatuvugira kuri leta ikazi ikaturenganura ikagerageza kubwira umuturage rwose akatworohera buriya wenda nuko abona afite ubushobozi ku buryo yajya hirya no hino akatugura njye mbona ariyo mpamvu uyu mugabo yaje yubaka yadusanze aho adusanga aho yaguze yaraturengereye kandi aje afite amatwara maremare uri yaturengereye ubu baguze icyemezo cy'intunza cy'ubutaka yarakirengereye twapimye metero usanga yarazirengereye mu busanze yarazirengereye none ubuyobozi bwo bwakoze ntacyo byakoze batubwiye ngo bazadusubiza n'umwe ikibazo dufite turasaba kurenganurwa kuko umuntu wubatse aha umuntu wa mbere wubatse aha ngaha yubakishije imiyenzi yubaka korotire aragurisha agurisha witwa John ashyiraho korotire y'amatafari mu bigaragara umuntu wese umuturage wese azi ko yubaka korotire adasize metero inyuma y'umuhanda ibyo noneho niba we abyemerewe nk'uko abivuga abe 2013 hari nibwo Gahigi John yubatse korotire aha hose arahasiga hanyuma yaje kugurisha n'uhafite ari we uyu witwa Ishimwe Blaise Ishimwe Blaise muri 2018 amaze kugura ndibuka ko yigeze yadusaba ngo tumuhereze parikingi ngo tumuhe inzira ashaka ko ririya rembo ngo rivaho irembo ryacu ngo rikavaho tukahamuha ngo akabona aho azajya aparika amamodoka ye bitewe n'inyubako yashakaga kubaka ibyo bishakaga gute mwemwe ari kujya mugira none simbizi ibyo sinzi uko byagenze twaramubwiye tuti ntago bishoboka kuko natwe niyo nzira dufite urabibona ubwo ibyo byaje kuvaho mu mwaka ushize
nibwo yatangiye kubaka mu mpera z'ukwa 10 nibwo yatangiye gucukura ha mu muhanda ndibuka ko yabanje gucukura geza aha rwose ku buryo nkeka ko na moto ebyiri zitahanyuraho yari yasize nibwo twamubazaga ibyo ari byo Breza akagira ati jyewe ubu butaka bwose ni ubwanjye bakomeza basaba ko nabo bakagombye kuba bahabwa imyanzuro y'urukiko bakanavuga ko bababajwe no kuba kuri ubu nta mazi bafite bagasaba ko bakagombye kuba bakorerwa imiyoboro y'amazi yaciwe n'uyu mukiri ntabwo tubizi ahubwo natwe byaradutunguye none se niba mbere yaho yarasabaga inzira nyuma yaho akaza kuvuga ati nyifite mu muhanda sinze cyaje kubimutera nyine urasaba ko uyu muntu guhera ku nzego twashyikirije ikibazo baduhuye umwanzuro ugaragaza ko ubu butaka ari ubwe ubwo muhanda ko tuwambuwe twebwe abaturage aya mazi yatangiye kuba yameneka kuva mu gitondo kugeza ubu ngubu bimeze ubu baracyameneka mwebwe mu ngo zanyu twebwe nta mazi dufite nta mazi dufite yabona namwibarije nti ubu umwanzuro iyo abantu baburanye ari babiri umwanzuro uhabwa umwe aratinyuka arambwira ngo umwanzuro nawe uhawe na gitifu w'umurenge umuhamagaye arambwira ngo ari mu nama kugeza ubu rero nta mwanzuro dufite uhari n'uw'igitugu kubw'aya mazi kugeza ubu twabuze amazi kuko nazo tuyaho nawe urabyibonera nuko reba nk'ubu ngo arashaka kwimura aya matiyo ayageze mu muhanda hariya ayakuye aho yari ari kuva muri 2000 ubwo rero ibyo bintu biratubabaje cyane natwe iyo waca aya matiyo byenda nuko aturusha ubushobozi ubwo bushobozi rero imbere y'abaturage twebwe abaturage ntabwo bidushimishije kubona amazi agenda gutya ntibidushimishije hari abayabuze noneho abandi barimo barayamena bose bagaragaza ko ari ikosa rihari ari ugutegereza ko azagaragaza ibimenyetso bigaragaza ko ubutaka ari ubwe bw'inyuma bw'umuhanda ntabwo twakimenya ariko njye mbona ari nk'agasuzuguro yitwaje icyo ari cyo njye niko mbibona mbona ko yaba yitwaje icyo ari cyo agasuzugura abaturanyi kandi njye mu by'ukuri nzi ko umuturanyi ari ikintu gikomeye twasabaga ko byibura iyo myanzuro yafatwa natwe duha bakaduha umwanzuro ubuyobozi bwafashe mu gihe tutarawubona nibwo twakatiwe amazi twahamagaye ubuyobozi batubwira ko bo bafashe imyanzuro bazaduha bazabafashe barebye ibihabera ariko bazatugezaho umwanzuro ubwo twateguraga inkuru tukaba twavuganye n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Gatenga aradutsembera ku kijyanye no kuba twamufata amajwi cyangwa amashusho kuri iki kibazo ukurikije ibivugwa n'aba baturage ndetse n'ibyo twabonye ubwo uyu munyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Gatenga yavuganaga kuri telefoni n'uyu rwiyemezamirimo ntawatinya kuvuga ko aba baturage barimo kurengana mu rwego rwo gukomeza kwirinda no gukumira ingaruka ziterwa n'ibiza Minemi irasaba abaturiye inzira z'amazi na za ruhurura hirya no hino mu gihugu kwirinda kujugunyamo imyanda kuko bitera izo nzira z'amazi kuziba bigateza imyuzure yangiza byinshi abaturiye izo nzira z'amazi kandi barasabwa kuzisukura buri gihe bavanamo imyanda ibitaka n'isayo abaturiye ruhurura n'inzira z'amazi baranasabwa kurinda abana kuzegera ni mu rwego rwo kwirinda impanuka Mubyeyi nuramukugize umugisha wo kubyara uyangayika wibaza uzakura ibikoresho byiza bizaherekeza umwana we kuva uruhinja kugeza kuze iturize maze ubihayire muri turize ubeho shop niryo duka rukumbira ifite ibikoresho byiza kuva ku by'isuku nka pampa lingette amabase meze yo kumwogerezamo n'ibijyana nayo imyenda wamwambika mu gihe cy'ubukonje cyangwa cy'ubushyuhe yaba ari mu rugo cyangwa se wamusohokanye bagufitiye bibero nziza cyane amasahani meza n'ibijyana nayo bizagufasha kugaburira umwana wawe kugeza akuze muri turize ubeho shop kandi tuzanagwa ibikinisho birimo nk'imodoka nini umwana yicaramo akitwara by'akarusho ni twebwe duhagarariye pampa na lingette bya iturize baby izi pampa zahawe icyemezo cy'ubuziranenge na RSB kandi ubuhanga zikoranye buhisuka umwana wawe dore ko zishobora kujyamo hafi litiro eshatu z'amazi dusanga mu mujyi wa Kigali muri downtown muri etaje ya kabiri mu muryango wa S80 ateganye na La Galette ndetse niba wifuza kurangura uduhamagare kuri 0782 74 13 71 Niko
agaciro kuri urwawe wabukaze ukabukira usigi nenge mva mahanga iwacu harabahanga bahanza keza gakesha uruhu rwawe kakakuzamurira uburanga kitwa shine usukuno glycerine ya shine ifungura amavuta wisiga akafata ku mubiri neza wanayisiga yonyine akagukiza wa mwera wanani yayandi kimwe na vaseline yayo ikesha abakuru n'abato bagasigara bashashagirana kurusha shenete ya zahabu sibyo gusa kuko igufitiye isabune y'amazi yoza ibyombo bigasubira ibushya n'ibindi bikoresho byinshi by'isuku n'uburanga kubifuza kurangura mwaduhamagara kuri 0783 45 68 91 maze ibyiza bya shine biriho ikirango cy'ubuziranenge cya RSB tubisakaze mu Rwanda hose shine shashagirana nayo ubuyobozi bw'uruganda Salama Machine bwari busanzwe bukorera materi nyabugogo inyuma y'amashyirahamwe banejejwe no kumenyesha abakiriya bari basanzwe barangurira materi nyabugogo n'abandi bifuza kuduhagararira hirya no hino mu gihugu ko mu rwego rwo gukomeza kubaha serivisi nziza kuburwimukiye ahagutse ku ruganda rwabo rushya rwuzuye mu karere ka Gasabo mu murenge wa Jabana uzamutse ku muhanda werekera kuri uwo murenge ugatambika ibumoso bw'uwo muhanda burabamenyesha ko nyuma ya materi ya Relax Form yakunzwe n'abatari bake babazana indi matera ya Dada Materes n'ubundi bwoko butandukanye kandi bakomeje kuzamura karite mu byo bakora baramenyesha kandi abashaka kugura kuri detaye ko hirya no hino mu mujyi wa Kigali no mu turere ahacururizwa matera muri hasanga n'izikorwa n'uruganda Salama Machine ubuyobozi bw'uruganda rubifurije gucuruza mwunguka dukomeza no kwirinda icyorezo cya coronavirus ku bindi bisobanuro mwahamagara 0788 45 12 13 cyangwa se 0788 64 98 28. Economic Policy Research Network EPRN ni ikigo cy'amahugurwa n'ubushakashatsi gifasha ababyifuza ibi bikurikira kubahuza n'izindi nzobere bakungurana ibitekerezo ku bijyanye na politiki z'ubukungu ubushakashatsi ndetse na consultance kubongerera ubumenyi binyuze mu mahugurwa gufasha abakora ubushakashatsi bagahabwa abafasha mu kunoza ubushakashatsi bwabo mentorship ndetse no kubafasha gukora publications kubifuza ko abanyamuryango ba EPRN mwasura urubuga rwacu y@eprnrwanda.org ku bindi bisobanuro hamagara kuri 0788 35 76 48 cyangwa 0788 30 51 42. Mushobora kudusura kandi aho dukorera mu nyubako za Kaminuza y'u Rwanda igikondo mu mujyi wa Kigali. EPRN uruhare rw'ubushakashatsi mu kubaka u Rwanda. Amakuru ya BTN TV niyagezweho mu rurimi rw'amarenga ku bufatanye n'umuryango Sowing Hand Rwanda. Sowing Hand Rwanda for the inclusive family development. Dukomeje n'andi makuru twabateguriye reka twerekeze mu ntara y'Iburengerazuba aho nyuma yaho abahinzi b'ibitunguru bo mu karere ka Rubavu bagaragaje ko bakomeje guhura n'igihombo baterwa no kubura isoko ry'umusaruro wabo kuri ubu ubuyobozi bw'akarere ka Rubavu buravuga ko bugiye gufatanya n'izindi nzego kugira ngo iki kibazo gishakirwe igisubizo mu gihe cyavuba ngo ibitunguru muri aka gace bikazabona isoko. Inkuru irambuye na Gaston Nirembere. Narashoyemo ibihumbi 812 ariko ubu ngubu bari kumpa ibihumbi 200. Umufuka umwe waguraga ibihumbi 80, none uyu munsi tuvugana umufuka n'ibihumbi 300, umufuka wa kilo 100. Ni abahinzi b'ibitunguru bo mu karere ka Rubavu bakomeje gutaka igihombo batewe no kubura isoko ry'umusaruro wabo ku buryo ngo kugeza ubu ibiciro byamanutse cyane ku kigero kitigeze kibaho, dore ko ngo bari babihinze ku bwinshi bizeye ko bizabateza imbere ariko ngo siko byagenze. None ngo babuze isoko ry'umusaruro wabo w'ibitunguru, bamwe bahitamo kubirekera mu mirima. Nari narashoyemo ibihumbi 812 ariko ubu ngubu bari kumpa ibihumbi 200, bivuga ngo mfite igihombo cy'ibihumbi 612 kandi ntabariyemo ibikorwa bya nyiri umushinga njyewe, ingendo nkora, ubukozi nshyiramo, ntabibariyemo. Bivuga ngo ubwo urumva igihombo abaturage twahuye nacyo ko ari kirekire cyane. Umufuka umwe waguraga ibihumbi 80, none uyu munsi tuvugana umufuka n'ibihumbi 300, umufuka wa kilo 100. Noneho hano mu mirima ho twabuze n'abaza kubitwara. Hari umuntu wageze ahangaha aje kumbaza igiciro cyabyo, arambwira nka 2200 gusa. Reba uko hangana uko ngo uko, kandi size y'umurima kuko ukodesha wonyine. Mukodesha 2400.
ariko imyaka irimo yeze imazemo amezi atandatu akagira ngo bampe 200 yonyine gusa. Aba bahinzi b'ibitunguru baravuga ko ibibazo byo kuburitsa kuryo umusaruro wabo byabagizeho ingaruka zikomeye cyane, dore ko ngo benshi amafaranga bayakoresheje muri ubu buhinzi bari barayagujije mu mabanki, aho basaba inzego zirebwa n'iki kibazo kureba uko zibigenza kugira ngo gishakirwe igisubizo. Urabona ko niba narahinze ngahandu hangana hacya ubuzataha singishoboye kwahinga, ubwo urabona ko imbaraga zose neze mariye umu ngumu ndahandi nari mfite ndanigenga cyereke ndi icyo nari mfite uno kuvanga ikikurekeho mu rugo ni inzara ntiwabona iki gihombo duhuye nacyo kandi amafaranga benshi batwara kwe mu mabanke ngongere none se ko banke twagombye kuba turi kuyishyura turi gusarura none banke tukaba tugiye kugurisha imirima twari dufite kugira ngo tubone uko twishyura banke urumva guhinga bidahagaze ubwo rero leta idufashije yaturenganura igashaka ukuntu yatubonera rwose isoko y'imyaka twejeje ubu mbese ubukene numva ngiye mu nzira njya bukene cyane ku buryo burenze urugero. Nubwo inzego zitandukanye zitahwemye kwinjira muri iki kibazo cy'umusaruro w'ibitunguru wabuze isoko, kuri ubu umuyobozi w'akarere ka Rubavu Habyarimana Gilbert aravuga ko gahunda yo gushakira isoko aba bahinzi b'ibitunguru igikomeje haba mu gihugu imbere ndetse no mu bihugu by'abaturanyi. Dukomeje mu by'ukuri gushaka isoko yaba ari hano imbere mu gihugu yaba ari no mu bihugu by'abaturanyi, turi kandi riri kugenda riboneka. Twasizeho ingamba zitandukanye z'uburyo bwo gukura duhereye kuri bya bindi n'ubundi tuzi n'abahinzi twabashije kuganira nabo batuha inama baduha ibitekerezo batwereka n'ibikenewe kugira ngo babe babasha kugeza ku isoko umusaruro wabo ndetse n'ibyo bagiye gukora kugira ngo bawongerere agaciro. Dufite icyizere cy'uko rero vuba gashoboka iki kibazo kiraba cyakemutse n'ubundi dufatanyije n'inzego zose nk'uko n'ubundi nazo zari zihari tukaganira. Hari ibyo abaturage bagomba gukora, hari ibyo ubuyobozi bw'akarere bugomba gukora ndetse no ku rwego rw'igihugu za minisiteri zibishinzwe nazo zari zihari, ku buryo twese turi gushyira hamwe izo mbaraga kugira ngo iki kibazo kirangire vuba. Benshi muri aba bahinzi baravuga ko bari barayobotse ubuhinzi bw'ibitunguru nyuma y'aho mu minsi ishize nabwo bari barahinze ibirayi nabyo bikaza kubahombera. Hagati aho bakaba basaba inzego zishinzwe ubuhinzi ko zageze begera kenshi kugira ngo bategurire hamwe iteganyabikorwa ry'ubuhinzi hashingiwe ku isoko rihari, kandi no mu gihe habayeho impinduka zitunguranye zatuma umuhinzi abura isoko ry'umusaruro we inzego zibishinzwe zigafatanyiriza hamwe gushaka umuti w'ikibazo umuhinzi ntakomeze kubihomberamo. Gaston Nirembere, BTN TV mu karere ka Rubavu. Kurikije makuru yiriwe avugwa hanze y'u Rwanda, reka twere muri Arabia Saudite, aho urukiko rwo muri iki gihugu cya Arabia Saudite rwakatiye igihano cy'urupfu umugore wo muri iki gihugu nyuma yo guhamwa n'icyaha cyo kwica umukozi we wo mu rugo ukomoka muri Bangladesh. Uyu mwanzuro ukaba wafashwe neza n'abaharanira uburenganzira bwa muntu bavuga ko ari imbonekarimwe ku bakoresha bo muri iki gihugu bakunze guhohotera abakozi babimukira baba bagiye gushaka akazi mu burasirazuba bwo hagati. Uyu mugore witwa Ayesha Adjizani yakatiwe igihano cy'urupfu hazira kwica Abiron Begum muri Werurwe mwaka 2019 nyuma y'imyaka ibiri yari ishize. Uyu Begum agiye muri Arabia Saudite agiye gushaka akazi gahemba neza ugeranyije n'iwabo muri Bangladesh. Ayubi Ali muramu wa Begum ariwe wishwe akaba yatangaje ko ngo yagiye hanze agiye gushaka amafaranga yo gufasha ababyeyi be bageze mu zabukuru, aho yagize ati batangiye kumukorera yicarubozo nyuma y'ibyumweru bibiri agiye yaduhamagaraga arira twinginze abakomisiyoneri bamujyanye hano ngo bamugarure ariko ntago bigeze batwumva. Urukiko kandi rwakatiye umugabo w'uwo mugore wishe umukozi wo mu rugo igifungo cy'imyaka itatu azira kuba atarafashije uwo mukozi kubona ubuvuzi no kumukoresha hanze y'urugo rwabo binyuranyije n'amategeko. Abarengera uburenganzira bwa muntu bavuga ko iki cyemezo cy'urukiko rwo muri Arabia Saudite kidasanzwe. Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga wa Bangladesh, Ak Abdul Momen,
yashimye uyu mwanzuro w'urukiko, ashimira guverinoma ya Arabia Saudite kubw'iki gihano kimboneka rimwe ariko cyafatwa nk'urugero rwo guhana. Yasabye iyi guverinoma gukora iperereza no ku bindi bibazo by'ihoterwa icarubozo bikorerwa abandi bakozi bo mu ngo bakomoka muri Bangladesh, aho bivugwa ko abagore bavuye muri Bangladesh bajya muri Arabia Saudite gushaka ibirimo basaga 300 kuva mu 1991, ariko benshi batabavuga akaga bahaboneye bavuga ko bahohotewe. Myandi makuru yiriwe avugwa hanze Rwanda, reka twirigeze muri Republika ya Demokarasi ya Kongo, aho ubuyobozi bw'igihugu buvuga ko abantu barenga 60 bapfuye baguye mu mazi nyuma y'uko ubwato bari barimo ubirindutse ubukarohama mu ruzi rwa Kongo. Abantu bagera kuri 300 barokotse, ariko abandi nabo basaga 300 ntago kugeza kuri ubu barabasha kuboneka. Abahaturiye bavuze ko ubwato bwagonze ibuye rinini mu burasirazuba bw'umurwa mukuru Kinshasa ubwo bwari mu rugendo nijoro kandi bibujijwe. Steve Mbikayi, ministri wo mu gihugu cya Congo ushinzwe ibikorwa by'ubutabazi, yasabye ko ba nyiri ubwo bwato ngo baregwa mu rukiko. Yanditse agira ati "Ubwato bupakiye bwarengeje urugero ugenda nijoro butwaye abagenzi barenga 700 bwarohamye imayi ndombe. Imirambo 60 imaze kuboneka n'abarokotse bagera kuri 300. Twifatanyije n'imiryango yabuze abayo kandi turashaka ko hafatwa ibihano ku bantu bose babikozemo amakosa bo mu rwego rwo gutwara abantu n'ibintu. Hari imihanda mike muri iki gihugu ndetse bimwe mu bikorwa byo gutwara abantu n'ibintu bikorerwa muri uru ruzi rwa Congo rwaguyemo abarenga 60. Twerekeje mu gihugu cya Tanzania, musenyeri wo muri Tanzania witwa Emmausi Mwamakula yatawe muri yombi ashinjwa gushishikariza abaturage kwigaragambya. Uyu mugabo wo mu itorero rya Moravian aherutse gusaba abaturage kujya mu mihanda basaba ko hashyirwaho komisiyo y'amatora yigenga kandi agakorwa irindi tegeko nshinga. Bibisi yatangaje ko uwo mugabo yateganyaga kuyobora imyigaragambyo yari kuzamara iminsi 8 mu murwa mukuru Dar es Salaam. Polisi yataye muri yombi uwo mushumba mbere y'amasaha make ngo atangire iyo myigaragambyo. Polisi yatangaje ko ibyo yaragiye gukora bitemewe kuko gukora imyigaragambyo bisabirwa uruhushya. Musenyeri Emmausi Mwamakula ni umwe mu bakunze kuvuga ko anenga cyane ubutegetsi bwa Perezida Jean Paul Magufuli. Mu matora ya Perezida yabaye umwaka ushize yari ashyigikiye ishyaka ritavuga rumwe na Leta ariryo ACT Wazalendo. Reka dutumikire abatumye, tugaruka mu kanya n'amakuru yiriwe avugwa mu mikino. Muri iki gihe duhanganye n'icyorezo cya coronavirus, turashishikarizwa gukaraba intoki n'amazi meza ndetse n'isabune ya Detrex, kuko Detrex ni antibacterial. Iyi sabune ya Detrex ni isabune ihendutse yo gukaraba igendanye n'ubushobozi bwa buri wese. Ni isabune ikoranwa ubuhanga buhanitse ndetse n'imiti yabugenewe ku buryo biyiha ubuhangange bwo kwica bakteri zose. Niyo sabune ya mbere Leta yo gukaraba, si iyo gukaraba intoki gusa kandi, kuko Detrex ni isabune yo koga kuri buri muntu wese mu byiciro byose, igafasha abayikarabye gusigarana umutuzo n'umunezero kubera impumuro yayo y'agahebuzo ihendutse. Ite iyi sabune ya Detrex turayisanga hirya no hino mu marimentation za supermarket ndetse no mu mabutike atandukanye. Kubifuza kurangura mwahamagara kuri 07788 30 68. Turashishikarizwa gukaraba intoki n'amazi meza ndetse n'isabune ya Detrex. Uruhu rwawe rukeneye kwitabwaho by'umwihariko. Ubwoko bw'uruhu rwose waba ufite, urw'amavuta, urukanyaraye cyangwa se ururwaye ibiheri, tangira kurusiga Amara Extra Care. Ni amavuta akozwe mu bimera karimano bigera ku 9, atunganya kandi akarinda uruhu rukanyaraye, ururwara ibiheri, hamwe n'urugira amavuta menshi. Aya mavuta mashya ya Amara Extra Care akaba afite ibintu bitatu by'ingenzi ku ruhu rwawe. Icyambere ni uko yifitemo voka ndetse n'ubunyobwa bisigura uruhu rwawe rukeye kandi rusukuye by'intangarugero. Icya kabiri, yifitemo ibyatsi karimano birinda uruhu rwawe kurwaragurika maze ibiheri bigashira kandi ukagumana umutuzo. Icya gatatu, yifitemo ibihwagari ndetse n'ibindi bitunganya uruhu rwawe maze rukongera kuba rushya. Amara Extra Care
tangira kwita ku ruhu rwawe by'umwihariko. Inzu Samsung yabazaniye iduka benshi bifuzaga. Muri Samsung 250 niho wonyine urasanga telefoni ishobora kugwa mu mazi ikamaramo amasaha atandatu kandi wayivanamo igakora nta kibazo na kimwe. Hagira uhasanga amahitamo muri za Samsung zimenyerewe nka Samsung S20 Plus, Samsung Note 10 ndetse na Samsung S10 Plus. Ucikwe kandi na telefoni za Samsung ziri kuri promosiyo nka Samsung A20s. Nawe ukunda iPhone, muri Samsung 250 uhasanga amoko yose ya iPhone original, harimo iPhone XS Max, iPhone 11 Pro Max. Akarusho kandi muri Samsung 250 nuko ari wonyine usanga accessories zizi telefone za original. Samsung 250 ni mu muturirwa Kigali City Tower ku muryango wa 17 ahateganye na Tedemir. Uzahabwirwa n'amabendera ya Samsung akuyobora. Hamagara 0788 34 93 94. Izi smartphone zose uzigurana na internet ya mango ya 4G y'ukwezi kose. Turashize Papa Sam. Mama Sam, nukuri nawe uru rubanza rwagutsinda. Si wowe watekesheje iki kirungo cya Sante. Nukuri rwose mujye mwihanganira abantu. Ikirungo Asante, wowe ugiye guteka inyama, ibishyimbo, imboga, ipilawu n'ibindi biryo byose ugiye guteka, ni haburemo ikirungo Asante kuko uburyohe bwo ni abifuza kukigura muragisanga mu butike atandukanye. Ikirungo Asante ni dukomeze mu nzira y'iterambere na Liva Trading Limited. Ntibikiri ngombwa kujya kurangura imahanga ibicuruzwa bitandukanye bya Kenkayori. Ku bufatanye n'inganda zikomeye ku isi zikora ibyo bikoresho, Liva Trading Limited yabibegereje kandi ku giciro cy'inseko. Ni mu mujyi wa Kigali rwagati, munsi ya Hotel Gloria.